Impanuka ibereye Karuruma werekera mu bice bya Byumba. Iyi mpanuka irakomeye kandi iyi mpanuka iteye ubwoba. Ndetse turongera tugaruke mu karere ka Kamonyi, ubwo ikamyo yavaga mu mujyi wa Kigali yerekera Muhanga ikagonga kuri arrêt ya bisi, ikica umuntu umwe, abandi bantu 11 bagakomereka. Turongera tugaruke nko mu karere ka Karongi, aho leta cyangwa ubuyobozi bw'akarere ka Karongi bwatangaje yuko urutare Rwanda barugiye kubyazwa umusaruro, kubera ko babonye abashoramari babiri bemera kuhashora imari. Iyo ni incamake y'amakuru ngiye kubagezaho. Amakuru nitwurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banzi ku mazina ya Kidasamura. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro, nyaboneka kora subscribe kugira ngo tuzajye tubana umunsi ku munsi. Turatangirira kuri ino mpanuka yabereye Karuruma werekera Byumba. Iyi mpanuka murabona abagore ko bahagaze hano. Aba bagore barimo barakina urusimbi nk'uko mubibona ahangaha. Mwitegereze neza ano mashusho nafashe, ntago nari nemerewe kuyafata kubera ko aba baba ari abagizi ba nabi banakwica. Impamvu mbikubwiye, barimo barakina amakarita yandi bavuga ngo aka kararya cyangwa aka ni karya. Ubwo bacanga ikarita zigera muri eshatu, wadarapura iyo bakubwiye ukarya, utayibona ukaribwa. Ni mu gihe ibi bintu rero ari ubutubuzi. Uyu mugore yashyushye, yashishikaye, arimo arakina urusimbi. Kumbe uyu mugore ari kumwe na bano bagabo bafite amakarita cyangwa bari gushaka kurya Abanyarwanda. Ariko hano hari umumotari bariye neza neza na moto arenda kuyishyiraho. Ibi bintu ndi kukubwira bifite aho bibuhuriye na zino mpanuka ngiye kubabwira, mutaza kuvuga ngo ndimo ndafatanya ibintu. Impamvu bifite aho bihuriye, kuko impanuka ibereye hano none ahangaha. Reka mbereke ambulance ubwo yancagaho, kumbe ngewe nahageze nsanga impanuka yabaye. Ok, reba ino ambulance iri imbere yanjye, iyi ngiyi dukurikiranye. Njye ndi mu ino modoka, iyi ambulance ni njye nyikurikiye, nyiri inyuma. Iyi ambulance iri kuganisha ahandi bariya bari gukinira urusimbi. Ni mu gihe reba imbere, reba embouteillage ihari. Rero impanuka yabereye ahangaha mu masaha ashyira saa 11 z'umugoroba. Ni mu gihe abaturage bababaye cyangwa bakagira agahinda. Uyu mumotari wari umaze kuribwa mu rusimbi yahise abumva yuko iby'isi ari iby'isi. Bivuze yuko uyu mumotari niwe wiyahuye mu ino modoka iramugonga. Nibwo motari ubu ngubu yagejejwe mu bitaro, ubu ngubu ari kuvurwa neza cyane gatanu kuri kagenzi kako. Uwamugonze nawe ubu ngubu yaparitse, ndetse ari kuri polisi kugira ngo akurikiranweho icyaha cyo kugonga umuntu. Ariko icyaha cyo kugonga umuntu, nagira icyaba cyangwa napfe rwose, assurance irabyishyura cyangwa ikabyirengera. Reka noneho tugaruke ku buryo cyangwa ibintu bimaze iminsi bitrendinga ku nkoranyambaga, ubwo ngo buri kantu yasohoraga videwo arimo asoma igitsina cy'umugore. Noneho buri kantu hatangajwe yuko yatawe muri yombi, akurikiranweho gufungirana abana batatu b'abakobwa mu nzu iwe. Bivuga yuko buri kantu yari amaze kwigira ikinani cyangwa yari amaze kwigira legend, ubwo ibyo yigize bishobora kugira ute kumugarukaho. Reka twikomereze rero. Ibyo ngibyo nabyo yagira ngo mbibabwire, muze kubimenya muri video yacu ko nabyo turi buze kubigarukaho. Reka rero nanone twikoze mu karere ka Kamonyi, ubwo iyi modoka yakoze impanuka, umuntu umwe agapfa, abandi 11 bagakomereka. Iyi modoka yavaga Kigali yerekera Muhanga, ubwo iyi kamyo yari iri mu bwoko bwa Benz ndetse yakururanaga. Aya makamyo aba atwaye sima. Ni ukuvuga ngo iyi kamyo yamanutse ibura feri, nibwo yahendaga igahitana kuri arrêt, yarangiza igakubita abagenzi bari bategereje imodoka bajyaga Kigali, birangira bahakomerekeye, abandi barahapfira. Ni mu gihe rero umuvugizi wa polisi ushinzwe cyangwa uriya ushinzwe ibijyanye n'impanuka zo mu muhanda yatangaje yuko mu gihe abashoferi bazajya bahagurutsa imodoka zabo babanze gucheckinga ko ari nzima cyangwa nta kibazo zifite, koko byatuma birinda impanuka zitateguwe, bakirinda barinda n'Abanyarwanda cyangwa birinda n'abakoresha umuhanda muri rusange. Rero Kidasamura Movie ni ihuriro ry'ibiganiro bitandukanye. Nimba aribwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura Movie, Munyarwanda, Munyarwandakazi, nkubwire ngo kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Subscribe yawe ni inkunga yawe ikomeye cyane. Ariko natarajya kure, turaza kugaruka ku bintu bitandukanye mu mujyi wa Kigali, ibyiriwe bitrendinga ku nkoranyambaga. Ese bakimenye Yves byagenze bite? Ndetse hano aba bahungu cyangwa aba basore basobanura umupira cyangwa bavuga urubuga rw'imikino, ariwe Rugaju, ubu ngubu nawe ngo ari mu maboko ataraye. Rugaju ngo ari mu maboko ataraye, ariko turaza kubigarukaho mu kiganiro kiri bukurikire. Murakoze cyane, Imana ibarinde, ibahe ubuzima buzira.